waduhaye abayobozi beza waduhaye kwitwa abanyarwanda warakoze mwami we. Wow. Estha, ni wowe yandikiye? Yego, ni njye wayanditse. Guteye ubwoba, Benie. Indirimbo gira icyo ivugaho. Igihe cyo ivugaho. Ni nziza, ni nziza. Ni nziza, yabanditse. Ibaze mufite idini ryanyu mungana gutya ukajya wigisha uyu nguyu akatwa indirimbo. Hari umuyoboke utaza. Ntawe utaza. Benie, bose baza. Muzarishinge. Muzarishinge. Abantu benshi ntago bakunda kugira kwihangana mu buzima. Ntabwo tukunda kugira kwihangana. Hari umuntu Imana isezeranya akavuga ati usezeranyije urubyaro warabuze urubyaro. Hagashira imyaka 30, 40, 50 turabona uwo mwana. Ugasanga kwihangana birakunaniye. Ntawe wakwiringiye wakozwe n'isoni. Twaragutakiye waradutabaye twarakwizeye waradutabaye nawe wakwiringiye wakozwe n'isoni. Yese kambasuze cyane mwese mukurikiye BigTown TV tubaye ikaze mu biganiro bitandukanye nk'ibisanzwe abantu muri hirya no hino mu bice bitandukanye by'isi reka mvuge ngo inguni zose z'isi aho muri tubaye ikaze kuri za diaspora zitandukanye turanabashimira gukomeza kudukurikira nibyo agaciro gakomeye cyane. Amazina yanjye ni Jado tuyishime tugiye kubana muri kino kiganiro nk'umuyobozi wacyo ariko abari bubaganirize n'abana bato cyane beza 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 basa neza bamaduka kanzu twiza ako Benie kugira ibitwenge byinshi ufite ibyishimo biturutse ku Uwiteka yes ni Benie we muramumenyereye cyane ariko turi kumwe n'undi mwana muto ko witonze cyane ndavuga uravuga nta kibazo yego sikunaye witonze cyane nagize ngo uriza wabayishaye wagize ubwoba. Oya. Na mukozi w'Imana ugira ubwoba nibibaho. Ugiye gutangira rero reka dutangire mwibwira abantu bakurikiye BigTown TV muri kano kanya reka duhere kuri wowe. Amazina? Murakoze nitwa Uwase Estha. Nsengera kuri Anglican Kacyiru. Ndo munyarwanda kazi nkaba niga mu mwaka w'amashuri abanza mu wa gatandatu. Ndetse abandi ndi umuhanzi. Ukaba ufite imyaka ingahe? Imyaka 12. Okay, wow. Ku ruhande rundi Benie nawe ivuge amazina yawe. Umaze kuba umustari ntabwo yivuga se. Izina ryarafashe. Ndabaramukije mwese nitwa Irwa Benie Christelland umunyarwandakazi ntuye mu mujyi wa Kigali nsengera muri ADPN Nyarugenge mfite imyaka 8 papa yitwa Singira nkaho Bonfas mama kitwa Mbashimana Jean d'Arc nishimiye kubana namwe mwese. Wa shauri ivuga kweli. Dukurikira reka mbabwire ko ni abana bafite impano Imana yabahaye impano nuko barazikurana nkuko Christella amaze kubivuga Christella Estera Estha sorry amaze kubivuga we afite impano yo kuririmba murasi kubyumva ariko nibabwira ko bigize no gutsindira ushanwa rimwe bari barimwe bose abana aba winners mwese mwaratsinze wa congratulations everyone. Thank you. Yes bibutse Benie wowe watsinze nkande watsinze mu biki mu kubwiriza Estha njyewe natsinze mu kuririmba. Oh wow urumva rero ko dufite ibihangange ahangaha nabwo mu bana batsinze irushanwa bafite n'ibikombe bahawe so rero Benie bivuze ngo byanga bikunze igikombe cyagomba kukimerita Estha nawe ugomba kukimerita reka duhera ahangaha wenda no kugira ngo abantu babanze banumve impano zanyu uburyo ki zinakomeye ariko reka duhera umushyitsi cyane Estha agiye kuturirimbira agiye kuturirimbira abantu bumva ijwi rye bahita banajajinga bumve kuko wari unakwiye igikombe sibyo Estha indirimbo izafi ni iyihe ngiye kuririmba ngo yego rirakomeye. Yes go ahead yego rirakomeye
kome iryo zina yegorira kome yegorira kome yegorira kome iryo zina. Wow. Binie ndirimbo urayizi? Oya. Ndirimbo ni ya Estha. Indirimbo ni yo muhanzi gusa ndayikunda. Okay. Miss Estha, wari watangira kwandika indirimbo zawe ku buryo ushobora kuvuga ati wende one day nzajya muri studio nkore indirimbo yanjye? Yego, ndazifite. Izingaye. Ni wiyandikiye wowe? Zigera nko muri eshanu. Sure? Yes. Nazo urashyira hanze? Hari imwe bazi gusa ntago zirajya hanze. Eh, nago urazishyira hanze ariko warayikoze muri studio yarakozwe. Oya. Eh. Okay. Turagira ngo rero nono Benie, umeze umufatire mikoro neza. Turimbira indi yiyandikiye yawe ku giti cyawe. Turimbira gato twumve. Amahoro yose tuyakura kuri wowe ibyishimo n'umunezero nabyo biva kuri wowe ibyishimo n'umunezero waduhaye warakuze waduhaye igihugu cyiza waduhaye abayobozi beza waduhaye kwitwa abanyarwanda warakoze mwami we. Wow. Estha, ni wowe yandikiye? Yego, ni njye wayanditse. Iyo ndirimbo gira icyo ibivugaho. Ni nziza, ni nziza. Estha muri mirushanwa mubona gute? Nabonaga afite icyizere nanjye kintera ntabwo ati umuntu ntera icyizere nawe yagifite biragenda bite nari mfite amasiko cyane. Okay. Ubundi se musanzwe muri abashuti muraziranye? Turaziranye. Cyangwa mwamenyanye ku gikombe cyanjye? Mwamenyanye mu irushanwa? Yes. Twamenyanye mu irushanwa ariko byarakomeje tumenyana cyane. Ibaze mufite idini ryanyu mungana gutya ukajya wigisha ubu ngo yakatira indirimbo. Hari umuyoboke utaza? Ntawe utaza. Benire. Bose bazi. Muzarishinge. Benie, rero aka kanya nanone reka abantu bumve gatoya niba ari ikintu wifuza kubasangiza ariko mu buryo bwo kubigisha ubabwira isomo rikujemo aka kanya singa ngo turebe muri bibiliya amasomo menshi wagiye wigisha. Mbese reka tugaruke ku isomo ryo kwihangana muri ino minsi turimo bikomeye bya covid ndetse n'ibindi bikomeye by'ubukene. Igisha abantu isomo ryo kwihangana muri aka kanya. Nawe umete igikombe watwaye ubitse mu nzu. Murakoze cyane. Isomo ryo kwihangana ni isomo rikomeye mu buzima. Abantu benshi ntago bakunda kugira kwihangana mu buzima. Ntago tukunda kugira kwihangana. Hari umuntu Imana isezeranya akavuga ati usezeranyije urubyaro warabuze urubyaro. Hagashira imyaka 30, 40, 50 tutarabona uwo mwana. Ugasanga kwihangana birakunaniye ugiye ahantu uravuze ati Mana kuki wanyimye umwana kuki wanyimye ibyo nifuza byinshi kuki wanyimye everything nari nkeneye kuki watumye ibi kuki wansezeranyije umwana n'umumpe ko wansezeranyije inzu ntuyimpe kuki wumva ko njye ntabikwire rero ukumva aho ngaho abuze kwihangana ariko wa wundi ugaruka imbere y'Imana akavuga ati Mana nkeneye ibisubizo byawe ndacyategereje mwihangane uwo nguwo abona byinshi kurusha wa wundi waje imbere y'Imana avuga nabi. Rero mwese ndabashishikariza kutavuga nabi imbere y'Imana kandi mukaba abana beza n'abantu bakuru beza. Amen. None se Benie,
umuntu isomo igice kwe gukora mu gihe ibyo byose byamubayeho kwihangana byanze yabuze urwo rubyaro yabuze inzu yabuze imodoka yabuze amafaranga yabuze lenti nicyo akwiye gukora kugira ngo akomere akwiye kwihangana kandi kwihangana byaranze byaranze ariko akwiye kumva ko umunsi umwe bizaza niki bizamufasha kwihangana kwihangana bizatuma nabona byinshi niki kizamufasha kwihangana akwihangana bizamufasha gukomera bizamurinda akababaro bizamufasha gukomera bizamurinda kutigunga bizamurinda kandi kutavuga ngo ngiye byarandangiranye dore uyu nguyu yifitiye amafaranga njye ndakennye aho gukomezanya n'ibyishimo ubundi ibindi bikagenda neza wenda reka tuvuge ngo kugira ngo umuntu yihangane aze ajya gukomeza amasengesho bizamufasha kwihangana ajya aririmba indirimbo zimurema umutima atuno turimbo twiza twa Estha kango basi ikibazo kimwe ariko ati ntabwo dukomeye kuturi kuntindaho cyane kandi twazanye umushyitsi hano abashyitsi ni wa bagombwa kwitabwaho Benshi sinakubwiye ko ari njye uri bukubaze uyu munsi tuzakora ikiganiro cyanjye na umbaza Estha ndagira ngo mu minsi ishize mikeya amatariki y'abantu barayazi ababukunda Benie ku itariki ya karindwi yagize birthday nibwo yavutse mu ijwi ryawe ryiza ragira ngo muririmbira akarimbo ka happy birthday cyangwa se kandi karimbo k'isabukuru nziza kakuje mu hafi ujye uririmbira abandi bana cyo namubwira mbere na mbere Benie ndagukunda kandi nawe urabizi rero icya mbere cyiza bwa mbere ku mwanya wa mbere nuko wakumva yuko nkukunda pe thank you nibitaraza nzabikuzanira ariko nzatuma wishima murangaze ako disi murakundana ngo murimbira karirimbo rero ka birthday happy birthday to you happy birthday to you Happy birthday to you, Benie. Happy birthday to you. Thank you. Ah, se Benie nawe mosi ugira kutarira. Wikaramye. Okay. Estha ni ibintu bitangaje ubona kuri Benie. Ni ibihe bintu bibona bitangaje kuri Benie. Njyewe ibintu bitangaje mubonaho ni byinshi kuko ni ubwa mbere mu buzima nabonye umwana ungana gutya ukorera Imana ni ubwa mbere nabonye umwana wubaha Imana kugeza kuri uru rugero hari abandi babishobora ariko siko babijyamo cyane gusa Benie icyo namubonye pe azakura ashimwa n'Imana n'abantu kandi imigisha y'Imana yose izakomeze kumubaho inzira yatangiye azayizamukiremo ikintu rero ikintu umukundira yakuze neza akurira mu Mana kandi ubona yuko impano yo arayifite rero ijambo ry'Imana rikunda akunda Imana mbese byose bye birantangaza ko bukeye nuko bwije Ben aragutangaza umusoro. Arantangaza. None se Benie, wowe niki cyagutangaje ku mpano ya Estha? Estha byarantangaje. Ko n'umuntu yigiriye icyizere turi mu marushanwa. Agira mikoro. Agira icyizere. Urasanga umuntu yigiriye icyizere. Turi mu marushanwa n'abana baturuta bafite 15 baturuta. Na waraho yigiriye icyizere yabaye umuntu yikomeje yavuze ati njyewe se ko natsinze bya mbere n'ibi bya kabiri ngomba kubitsinda mbona umwana yigiriye icyizere arakiye nk'amashami turaza gutsinda nyine ubwo ngubwo ubwo nyine uko bibaye turaza gutsinda ariko ikintu cyamuntangajeho ni ukubona ukuntu yigiriye icyizere mu marushanwa byarantangaje cyane yes mbese wakunze ukuntu yigirira icyizere cyane Estha hanyuma umuririmbyi mwiza ufite ijwi ryiza harabura iki ngo nawe ukore indirimbo yawe ijya hanze abantu bayibone ikibura
Na cyo kuba ko na producer arahari akanya kari ko kose yambira tukagenda tugakora indirimbo zigasohoka. Okay, nago se mu rugo barakwemera, nago baraguha go heading utangira ukore? Nubwo niga no kuririmba nabyo ndabifatanya kubera ko no kuwa gatandatu no ku cyumweru ni iminsi yo kwandika indirimbo ndetse nkazishakira n'amajwi. Rero mbonye producer akambwira ati ngwino nahita ngenda nta kibazo. Ni ukuvanga indirimbo zawe urazandika n'ibyo uri umwanditsi mwiza nabyumvise na melody uko zirimbwa, ubwo nibyo bita melody nabyo nibyo ni wowe ubishaka byose. Oya, dadi aramfasha. Okay. Ese wundi mu rugo hari undi muntu ufite impano yo kuririmba, wabikuye he wowe? Niwe wivukiye ku mugani w'Abanyarwanda. Impano yo kuririmba yaturutse ku Mana. Imana niyo yampaye impano. Rero mu muryango nabo bakunda kuririmba, gusa nyine ntago ari abahanzi ariko bakunda kuririmba. Yego. Yego. Okay. Beni, tugiye kugana ku musozo. Mwese muri abanyemano, muracyari batoya, ndashaka ko mugira ikintu mubwira abantu. Beni, abantu badukurikiye muri kano kanya bakunda ubuhanuzi bwa nyaje mu bafitiye. Ndarifite na nabivuze bwa mbere, ndabakunda cyane, ndabakunda mwese, mbahoza ku mutima. Cyane cyane hari inshuti yanjye nigeze gukorera welcome mu bukwe bwabo. Radio yawe ni umucyo FM, mujya muyikurikira, mujya muyikurikira, cishaho ibiganiro byiza. Ndabakunda cyane umucyo FM, ni inshuti zanjye, ndabakoreye welcome, ibintu byose bimeze neza, ndabakunda muyikurikiye, kandi namwe abakurikira ibiganiro byanjye. Life is so much. Okay. Estha, wenda we n'ibibazo bibiri. Mu Rwanda arabaraminyi benshi, arabaririmba indirimbo zihimbaza Imana benshi batandukanye. Ninde ukundamo? Ninde wifuza guhura nawe? Njyewe nkunda Aline Gahongayire. Aline Gahongayire? Turahuje. Okay, hanyuma reka dusoze na nawe ugira icyo usaba abantu badukurikiye cyangwa se ugira icyo ubabwira mu buryo bwo kuzashyigikira ubuhanzi bwawe. Icyo nababwira, ndabakunda mwese aho muri, sinabavuga gusa mwese mwumve yuko mbakunda. Rero abankurikiye bose ndabakunda aho muri, mwaba muri abo mu Rwanda, mwaba muri nabo hanze y'igihugu, mwese ndabakunda. Rero icyo nabasaba ku bafite abana, mwareka abana banyu impano bafite ikagenda ikura ikagaragara. Rero abana banyu nibo bazabageza kure, kubera yuko nka mama cyangwa dadi yatandeka umboye nyine nkunde kuririmba, ntago ibintu byakuba bigeze kuri uru rwego. Rero ndashimira mama, ndashimira papa, ndashimira abantu bose babimfashijemo. Rero icyo nabasabaga ni uko mwareka abana banyu bagakomeza inzira barimo, kandi ntago bivuga yuko niba umwana agiye mu bintu bibi umureka. Oya, iyo agiye mu bintu bibi uramuhanura, yajya mu byiza ukabwira uti komerezaho, nawe ukagenda umwungura ku byuzi. Murakoze, n'icyo nashaka kubabwira. Okay, soreza ukaririmbo rero wageneye dusoze, wenda ntago ushobora kuba utari wabiteguye. Ariko hitamo akaririmbo kawe muzo wanditse, kandi kuko abantu ndabizi ko bakunze ijwi ryawe cyane, nanjye nari kunze n'abo muri kugusaba akunze n'uturirimbo twawe. Reka akaririmbo kawe ugiye kuririmba gaherekeza ikiganiro dusoza, sibyo? Yego. Okay. Ni wowe bwugamo bwabagutakiye, ni wowe bwugamo bwabakwizera, ntawakwiringiye wakozwe n'isoni, ntawakwiringiye wakozwe n'isoni. Ni wowe Mana ikura amazi mu kibaya, ni wowe Mana isubiza umwuka mu magufwa, ntawakwiringiye wakozwe n'isoni, ntawa
wakwiringiye wakozwe n'isoni twaragutakiye waradutabaye twarakwizeye waradutabaye nawe wakwiringiye wakozwe n'isoni nawe wakwiringiye wakozwe n'isoni. Wow, turwana bwana go talent reka nshimira abantu bose badukurikiye nshimire cyane Benie nshimire cyane Estha muri abana beza kandi courage mukomerezaho nizere ko ibikombe mwatwaye muzabigumana tazagira umuntu uzabibakura mu ntoki sibyo muransezeranyije okay mugira ibihe byiza badukurikiye mwese ndabashimiye mukomeze ubane natwe mu biganiro bitandukanye narisha dot twishime mukore subscribe aho hasi kubona ibiganiro byinshi bitandukanye bya BigTown Imana ikomeze ibarinde. Woo!